Iyi nkuru rero iragira iti ni yindi nkuru nshyashya rero Ribu yataye muri yomba abantu 10. Ajapa iyo yiso bret abi hari ukuntu ugerera ku nkuru narayinyumva nishima iyi nkuru yambyukije bayimati ja ne adiniki nibereye mu bitotsi nenda endati somera ni ndende ndayisoma nitonze pe mu mizi iyi mikorere y'icyaha cyo kwakira indonye cyafatiwemo abarenga 10 barimo umucamanza umushinjacyaha n'umugenzacyaha mwijoro ryo kuri uyu wa kabiri tariki ya 21 Gicurasi 2024 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwashimangiye ko rwataye muri yombi abantu 10 n'abafatanyacyaha babo bakurikiranweho icyaha cyo gusaba indonye aba bafite ababo bafunzwe kugira ngo bafungurwe ndetse rugaragaza ko iki cyaha cyagiye gikorwa aha mu bafashwe harimo umucamanza mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo witwa Mico Myiza Placide n'umushinjacyaha ku rwego rw'ibanze rwa Angarama witwa Uwayezu Jean de Dieu wafunzwe kandi ni Misago Jean Marie Vianney na Habo Umugisha Boniface bombi bara abagenza cyaha kuri station ya Ribu ya Ngarama na Tuyisenge Jean d'Amour wari umuhesha w'inkiko w'umwuga n'abafatanya cyaha ababo abandi bantu bafunzwe naba na abise abakomisiyoneri batatu bakorera muri sentare ya Ngarama mu karere ka Gatsibo aribo hategeka imana Arubel injyana bo Oja Ndamasene abiringiye imana Emmanuel hafunzwe nanone abaturage babiri bari bafite abantu babo bafunzwe aribo Iradukunda Diane na Seroza Vicente aba bose batawe muri yombi tariki ya 16 Gicurasi 2024 bafungiye kuri station ya Ribu za Nyarugenge na Kicukiro Nyamirambo Kimihurura Kimironko na Remera mu gihe dosiye zabo ziri gutunganywa kugira ngo zo zishyikirizwe ubushinjacyaha umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Murangira Bitsieri yabwiye igihe dukesha iyi nkuru ko abafunzwe nyuma y'iperereza rimaze iminsi ribakorwaho gucyaha abakucyaha bakekwaho cyo gusaba kwakira no gutanga indonke amakuru yizewe agera kugiye dukesha inkuru ifite agaragaza ko iperereza rigaragara ko Mico Myiza Placide umucamanza Uwayezu Jean de Dieu umushinjacyaha Tuyisenge Jean d'Amour umuhesha w'inkiko na Misago Jean Marie Vianney umugenzacyaha Habo Umugisha Boniface umugenzacyaha hamwe nabo ba komisiyoneri ba bari barubatse imikoranire bahuriyeho y'uburyo bazajya baka abantu indonye bishingiye ku birego bari gukurikiranwaho ahaba mu bugenzacyaha mu bushinjacyaha ndetse no mu rukiko ibi babikoraga bifashishije abakomisiyoneri bakoraga nk'abahuza ababo n'abantu bafite ababo bafunzwe cyangwa bari igukurikiranwaho ingano y'amafaranga batangaga cyangwa se bakaga wumvesha ni n'amafaranga y'amafutije ha Dr. Murangira yavuze ko ikigereranyo cy'amafaranga bakiraga kuri buri dosiye ari 200,000 by'amafaranga y'u Rwanda yavuze ko iperereza ryagaragaje ko mu matariki atandukanye y'ukwezi kwa amata hari dosiye zigera kuri 5 zakiriwemo indonke abantu bagombaga gufungwa
bagafungurwa n'abagombaga gufungurwa ngo bakomeze gufungwa. Ewe, umva ikintu bakoraga. Nimba hari umuntu wagombaga gufungwa, baramufunguraga. Nimba hari uwagombaga gufungwa, uwagombaga gufungurwa yarafungwaga. Uwagombaga noneho gufungwa we yarafungurwaga. Baramufungwa. Muri make, reka tujye mu miterere y'icyaha. Mu byukuri hari abantu hari amategeko ariho, ariko hari n'abashinzwe kuyarinda. Yego. Aba nabo bari mu burinzi bwayo. Nimba ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko, abanga bagomba kubigiramo uruhare. Noneho hakaba hari abari kurenganywa kubera indonke babonye, abandi bakarenganurwa kubera indonke babonye kandi batabigomba. Aha ngaho urashaka kumbwira iki? Nimba ruswa yageze aha hantu hose, twari tuyizi muri ribu. Kuko ubushize kandi nubundi rima none so ubushize muri ribu, ribu yaje kwisonga mu bantu bakaruswa. Transparency Rwanda yabishyize ku karubanda. Ejo bundi bagiye mu mitangire ya ruswa, ikigereranyo banga gusohora aho yiganje cyane. Mu rwego rwo kugira ngo tubone nk'aho abanyarwanda muri rusange n'abashinzwe kubishyira mu bikorwa bashyira imbaraga, mekanizme yajya hehe bitewe n'aho ikibazo kiri. None nimba umucamanza mwa banyarwanda mwe mudukurikiye yicaye hariya ku ntebe imbere mu cyubahiro ari perezida w'inteko iburanisha, umushinjacyaha ufite dosiye, bari kumwe. Umuntu yaragenjeje icyaha ku rwego rw'ibanze hariya muri RIB, kuko babanza mu iperereza. Noneho ubugenzacyaha bukagenza icyaha bukaregera urukiko. Noneho wa muntu akagenda akarenganywa ari mu manyo ya rubamba. Turumvikana, utagomba kurenganywa. Niyo mpamvu usanga abantu bari kurira bakaboroga bati nyabuna turarenganywa n'inkiko. Ati hoya, natwe tukaza tuti inkiko zikora neza, nibyo siboze. Ariko nimba uri imbere y'inteko iburanisha, inyuma yawe hari umucamanza ufite inkota cyaje ku mpande zombi kabisa, imbere yawe hari ufite kinubi ariyo nyundo zimwe bakubita ku meza, za mpapuro na ndazigereranya nk'inkota ityaje ku mpande zombi kandi ifite ubugi cyane, aba bantu urabava mu nzara hariya. Iyo muntariyo numva ntashaka kwibuka izina, hari umuturage warenganijwe ku buryo bugaragara. Abantu baragiye ngo baraguze, barangije bavuga yuko umubyeyi wabo yapfuye mu 2000, bo berekana yuko baguze n'uwo mubyeyi wabo mu 2001. Urukiko ruricara rurabitagatifuza, barabyemeza. Bagiye mu irangamimerere basanga umuntu yapfuye mu 2000. Sasa hanyuma urashaka kumbwira yuko nimba afite umuntu wanjye ufunze cyangwa ufite umuntu wawe ufunze akarenganywa kubera ko yatangiwe amafaranga, hanyuma hano mu Rwanda tukagira abakora ibyaha aho bakajyanywe kugira ngo bagororwe, sibyo? Bahanwe n'itegeko barangiza bagataha. Ni hahandi ubona umuntu wakoze icyaha kigaragara kajya kubona ukabona muhuriye mu mahuriro y'imihanda yaratashye, yanaragize agakubitaga ku toki ku kandi, kandi ugasanga umuntu utarakoze icyaha ni uri kurenganywa. Yes, niyo mpamvu rero ubutabera bwo mu Rwanda, nimba umuntu yarize amacamanza akiga amategeko kandi ari umurinzi w'amategeko ari uri kuyatatira, jewe ndinde utayazi ndinde. You guys, ibintu birababaje cyane. Ariko nari muribuka igihe hari rwa rubanza rwa wa mwana w'umubyinnyi harya ninde Titi Brown? Aha,
uribuka abacamanza n'abashinjacyaha bo mu rwego rw'ibanze hano rwa Kicukiro bafunzwe wakiri kuri brigade turumvikana nabo bari bareruswa kandi amazi imyaka ibiri bari bariyeruswa imazi imyaka iye none kandi we yafunzwe imyaka ibiri noneho mu gufungwa imyaka ibiri basanga na bahora babitinza kubera yuko uwamuregaga ngo yarakomeye turumvikana ariko akomeye ate ibyo bintu bita gukomera njyewe reka nkubwize urumva arangije afungwa imyaka ibiri barangije urukiko ruramurekura ngo ni umwere kubera iki batinze gushaka ibimenyetso ndagira ngo nkubwire iki kintu amategeko y'u Rwanda n'ubu uyu munsi ndacyabisubiramo nuko hari abo ubibwira ntibabyumve neza nawe numvishe utabyumva neza hari itegeko ridasetinze neza kandi ryagakwiye kuba risetinze amategeko arahari igihe nk'uyu muntu arafunze hari icyo utumva buretse gato jiha amategeko y'u Rwanda uko ameze bivuga ngo amwe namwe reka turebe ku byaha bikunda gukorwa asetinze neza ariko ishyirwa mu bikorwa ry'amategeko nicyo kibazo reka nkwerekane hari icyo mu mategeko rero dore umuntu wampemukiye kuva 2008 umuntu wampemukiye akangirira akanyica mu mutwe ni umuntu wamuguye ku mategeko kugeza n'ubu nyine reka nkwereke reka tuganire n'abaturage baraza kutubwira nkwereke ahantu itegeko rikwiye abadepite tugiye gutora uyu munsi va ku mategeko maku uyu muntu nimba yarize ubwarimu yasomye amategeko ryari buretse harimo n'abanyamategeko bayica nkana niba umuntu bamufunze imyaka ibiri basanze ararengana yego bivuga ko uyu muntu si ngombwa ko uyu muntu ari buze gukora iki kujya kuburana hagomba kuba hari itegeko rivuga ngo uyu muntu nimba barasanze arengana yafunzwe igihe iki n'iki iri tegeko iri niri rimwemerera guhabwa impozamarira n'uwatumye afungwa uyu muntu agafungwa niyo wibeshye ukajya kuyiregera bavuga yuko uri guhangana nguri guhangana n'amategeko cyangwa se nashakaga kujya kurega uriya muntu watureze ngo dufite amavideo yiwe ngo y'urukoza soni bajya muri cyber bakayabura barangiza tukababwira tuti nanjye ndamutse ngiye kurega ngo none se ngo urashaka guhangana cyangwa ko yaje guhangana nanjye kandi akubeshye you guys jewe rero reka babwire ntago shobora kurengana ibintu mbireba yehe urakoze cyane none niba warengana niba mwebwe muri kudukurikirana yego umugenza cyahariye ruswa arahereza arashyikiriza ikirego umushinjacyaha ari we umushinjacyaha umushinjacyaha nawe yikenyereyeho uri buregera urukiko ku mpamvu zikomeye nawe arifite ruswa nushaka kumbwira yuko uriya muntu atazarengana iyo mpamvu tujya tuvuga tuti dukeneye ko nyakubahwa perezida wa repubulika aturenganura kuri iki kintu utavuni none ino meza nayo mvuna ko mbona yari njye ushaka gukubita ninjye washyizeho amategeko nimba atari wowe bene wanyu gusa ikiriho nimba atari wowe n'abanyarwanda bene wanyu mbwira uyu muntu arafunguwe wumve arafunguwe uwo yarenganyije dufite abantu muri iyi mihanda barara barira dufite ababyeyi barara barira dufite abagore barara barira dufite abagabo barara barira kubera babafungiye abantu babo by'agaherere hari inkuru nziza rero twabonye impamvu bajya bavuga ngo impamvu inganururo kandi twatangira tukabivuga tuti ngo kubera iki muvuga yuko mu bushinjacyaha hari ruswa ngo ni muceceke ntabwo inzego zirya ruswa z'ubushinjacyaha alo hari inkuru nzi ndumva yaraburanye ejo kuwa kabiri uwo muntu yaguze imodoka Jewe, hari ibintu ndeba nkavuga ni no yaguze imodoka uwo bayiguze amusinyira sheke aramubwira ati akiri sheke igihe iki n'iki nzaba naguhaye amafaranga koko wa mugabo itariki yarageze amuhereza iki ya mafaranga aramubwira ati iyo sheke yingarurire kuko nakoze iki narangije kukwishyura ngiye sindi mu Rwanda uyishyire madamu wanjye transaction y'amafaranga irakozwe umugabo amafaranga yewe barayamuhaye ya sheke ikintu yashubije wa mugabo yaramubwiye ngo ya sheke narayiciye wabyumvise arangije yakoze iki kumbe ya sheke ntiyayiciye akora iki afata ya sheke aragenda yidepoza muri banki uri kubyumva
yarishyuwe banke ibiteyeho kashe kuri ya sheke koze iki itazigamiye umugabo arata asanga bamuherereje konfukasiyo ya mbere ntiyarahari iya kabiri iya gatatu iya kane agarutse mu Rwanda asanga konfukasiyo zabaye nyinshi aravuga ati ye kuwa mbere nzajya nzajya kuri ribo ndabona baramamagaye kuko uyu munsi ni kuwa gatandatu kuwa gatandatu ntago bakora aragenda ntiyagiyeyo akiraha akimara kubivuga ribi biraje ikoze iki iramufasha iramufunze umugabo arababwira ati nyamara njyewe muri kumfunga translation y'amafaranga nishyure uyu muntu ngaya yes miliyoni 12 ngizi nuwa yampaye ngo nyamuhe nawe ngibi naramwishyuye impapuro ngizi ndazifite njyewe muri kunkurikirana amazi iminsi 14 mfunze uwo muntu naramwishyuye uwa yampaye amafaranga nawe naramwishyuye imodoka twaguze ngiyi naho yagiye ngira cyari njyewe murumva ntari kurengana umugabo ati nabindi bamukorera dosiye bayoherereza he mu bushinjacyaha ejo yaraburanye ihora yihuta kandi cyangwa iki kigenda kiruka kiriru nkambirase itwaye umuntu usigaje umuntu tumwe icyambere ibi bintu abikoranye ubugome arabijyanye abo bantu bose aberetse uko byagenze iminsi 14 arayimaze uwabikoze telefone iwe yayikuyeho nahari none se nimba umuntu uri gushinjiye umuntu nimba telefone iwe yarayikuyeho uyu muntu araho ngaho muramukurikiranye arafunze wenda ari business iwe nimusanga ari umwere bizagenda ute kubona abakarenganuye abantu babarenganya kubera indonke babonye runaka umugenza cyaha akagusunika aho yakurenganuye akagusunika mu bushinja cyaha kugira ngo icyaha wumve kiguhame neza nyine ushirire neza bakotse neza niko nabivuga bakubabure nakubwiye yuko iyo uhagaze imbere y'urukiko inyuma yawe haba hari umuntu ufite impapuro zimeze nk'intuzenya nk'imbugita uwakakurenganuye akakurenganya aha rero tubanze dukurikire banyakubaha mukurikirana uru rubanza rw'aba bantu mu mikorere y'icyaha muturebere barekuye abantu bange kuva ibaza ubu abantu barenganije n'ubugubu bagifunze barekuye abantu bangahe bafunze abantu bangahe nimubakurikira muraza gusanga mubaburanishe bushyashya abo bafunze mubarekure kuko baraba barabarenganije abo barekuye bababuranishe bushyashya barabakuraye ere gabe byagenze gutyo buri muntu ahita akiza amagara ye isibo FM alo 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 nawe wasanga arimo batanze ruswa ngo bamurekurire abantu kubyegereje umutima ntabwo nabyegereje umutima biri mu mundani kubona umuntu yakarengana uyu muntu amurenganya niyo mpamvu ujye kubona ukabona umuntu asohotse mu abantu basohotse mu rukiko bijojota bitotomba kubera iki hari imbaraga ziri tuzindi imbaraga ese bwe FM alo waramutse haramutse igitondo cyiza nyaboneka nujya kuduhamagara jya ugabanya inyakira amajwi yawe cyangwa ujye kure yayo cyangwa ujye kure yayo ushaka kwiyumva tuba tukumva twe turakubwira kuvuze neza cyane ese bafe malo yes waramutse neza alo yes waramutse waramutse jihad waramutseho umeze mute turaho turakunda cyane nakoze cyane dufite ikibazo mu nkiko aho abagenza cyaha n'abashinja cyaha n'abacamanza bari kurya ruswa nimba wakurikiranye ikiganiro nimba wakurikiranye umva nabyumvise nari amakaradiyo kanjye kaga ku musego yego wowe ubibona ute ibyo bintu birababaje cyane hakorwa iki kugira ngo dushime imana patrick hano nyakarande urakoze patrick murakoze natwe bakunda cyane karambati ntunteranye birababaje cyane
nibibabaje gusa ahubwo biteye n'agahinda kubona umuntu arenga hari urubanza nakurikiye rw'abana ba Sonatibe hano harya iyi hoteli ni iyihe igana mu Giporoso Alpha Palace yewe batuye hariya noneho baheruka mu minsi ishize umusirikare yagiye yasindirayo arababwira ati jyewe muzuho ndiwe kintu umusirikare icoco abasimbukiye mu byarawe ngo aramudiha abandi bati nubwo ari mwene wanyu akaba ari nawe wakuzanya aha ntabwo bivuze ko wamukubita hata amasaha yo gufunga ngaya ateye atya ararwana risararanga baramureka ajya ku wundi muhanda ubwo abamenye mwene wabo umutwe ajya ku wundi muhanda wa ruguru nabwo ararwana bagaruka hahandi icyaha cyabereye mbere imbarutso y'icyo cyaha bakusanya abana bajya kubafunga babanje ngo kubatwara baza kubabona nyuma barabafunga ubu babashyizeho icyaha cyo cyinjira cyaha ry'ubwicanyi ariko ukuntu urubanza rwaburanishijwe yego rushobora kuba rutarimo ruswa wenda baragenze bakareba imisesengurire y'icyaha ariko twagiye kuri tere nagezeyo ugasanga abana ntabwo bamwe bari babiza abandi ntibari bahari bahise bagenda uwo musirikare akirwana apfa kubabwira ko avuye muri iyi batayo yitwa nde uramenye ni kuvuga kuri aba bo muri ribu no muri bahagarariye ubushinjacyaha aba perezida n'ab'urukiko barya ruswa kugira ngo barenganye abantu nimwinjira muraza gusangura imanza ziheruka bararenganyije abantu ugasanga umuntu ari kutakambira urukiko mbasha kubabwira yuko umuntu iyo yakoze icyaha imbere y'urukiko aracyemera ndacyemera kandi ndasaba imbabazi ati ni gute se uyu muntu twamufunga ati mu bugenza cyaha wariyeho nti cyane arabona agenza ngo niranasunikiye uw'urukiko rwa parike undi aramushinja arangije ahita amutuka ariko amutuka kuri mama we ati mbikora wari uhari we kuri kunshinja yavuze ikihe gitutse nimba atari ibanga kinyandikire umva alo alo yes waramutse neza enyo waramutse waramutse kandi hari havuze gato ngo ngire n'imbere y'imana ntukarire de ntukarire nari mbavuze ngiye kubabaza ya no waramutse waramutseho gitondo cyiza ceceka nsubiranye n'inkuru ishyushya aha navuga ko ishyushya ariko ibabaje ikiza ngo kriminisi y'abagome hanyuma iyi si y'abagome kuki ya abakadukijije abagome aribo bagome nyine kise mugenzi ntabwo buri muntu wese aba ari gukina ibyo buri muntu wese ntabwo yita mugenzi we ko iba afite n'undi wese yabigeraho mbere yuko tuza kuri iyo ngingo reka manze ndase kuri iyo ngingo ya wa mugore ushaka kwiyamamariza wihutishije uriya mumere igihe namukuriye wamukunze baradari nimugoroba bamuvuga amaherezo yawe ari gucika yala andika ehe abanyarwanda tuzamutura njye namukunze cyane afite icyo ashaka kugeza ku banyarwanda
cyane cyane ahagarariye abagore bari muri imihanda agomba kubakosora afite n'icyizere yesi n'icyizere kirari ubundi icyizere nicyo kirema iyo uzi ko ugiye gukora ikintu ntacyo wikanga ntacyo wishisha byose birashoboka urakoze cyane ikindi reka tuzi kuri iyo nguru y'abantu mu by'ukuri umuntu iyo afunzwe azira ubusa aba ari gutakaza ibintu byinshi cyane iterambere rye rirapfa ibyo ashaka kugira ngo bigahagarikwa hejuru y'abantu bifuza kumushyira hasi kumushyirishamo bamaze no kumushyirishamo bahereye mu rwego rwakabarenganuye yesi igihe yafashwe azira ubusa yaba kuva kuri yibyumviza ku mukuru mu ruhare akarenganurwa kuva kuri uwo mukuru w'urukiko kugera kuri uwo muribu nabo bagomba gufungwa bakishyura n'igihe bamutakaje kuko abafite byinshi yatakaje abafite byinshi agomba kugeraho bagomba kubyishyura nabyo bakabyishyurirwa nabo bagafungwa mu kigo kiwe kuko ntibakajye bafata umuntu ngo bamurenganye kandi babona akazi rwose yegurutswa nta kintu akora ariko iminsi y'igisambo ni 41 ibibazo sigeze kuri 41 cyose umuntu azajya gukorera umuntu nabi aziruke kiyo naba ari kumugirira nawe izaza ikamugaruka murakoze cyane yari Debora hano Kanombe ndabakunda murakoze Debora Debora Kanombe aragira ati iminsi ariko mw'abantu umwe mureke agiye mbabwiza ukuri nuko umuntu avuga ngo mwebwe ngo mwataka inzego uru rwego nta cyubahiro ndugomba ruba rwakoze ibi bintu ababikoze nta cyubahiro mba mbagomba niyo mpamvu mba ngomba kuvuga ibintu uko biri none sinzi mbitagatifu ze mvuge ni wawe patse karuswa ni petit probleme ah ah no oya rwose ntabwo bishoboka